Mbese igare ryanjye uraribona? Wesha muhereza igare rye, niyo mugabo, mumuhereza igare rye. Aha ni mu kigo, baramubaza ikizi, ubundi bamurekuye igare. Nani she Kazungu we, mwaretse iyo mirwano murimo mwana? Akirama. Mwaretse iyo mirwano murimo mwana? Mwese bamurekuye igare. Kazu, muri kumufatira ikima? Nanjye nibyo bakaze umusanzu babitora mwitora. Mushaka icyo bari Dore umuti araneze, arambwira ati nimugeze mu kajagari, tipa araza amfatira igare. Uwuhe? Uyu nagonze umuntu, nagukubise, nagukoze iki? Nyina natubwira gufata iki. Umfatiye iki wowe? Vuga ikintu umfatiye. Agufatiye igare? Njyahise amfatira igare ntwaye umugenzi. Ni umujura rero. Abwira umutipe ngo nave ku igare. Ntuza gufatira igare wanze gutanga umusoro. Nimba yisobanure asanze yari ako gasoko atendetse abantu babiri, ndamufata mufasha barishyikanirwa ku wundi wagiturutse umufata Abarinzi. Waretse kumbeshyira ko Akunda kubeshyera gusa ku isahani. Waretse kumbeshyira. Ese muganda? Aha yaratendetse babiri, ni umuyobozi se? Numva atari ikibazo se. Wowe urafata igare ry'umuntu, umwenda w'akazi. Shumi, mujye Oya, musuzuma. Uri umuyobozi se? Ese ubundi ashinzwe iki? Ngiye kuba ari tarafiki. Uretse nze nzagufata mu kajagari umunsi umwe. Ndamubaza ati Tarafiki. "Wowe hari ideni mubamo?" Tarafiki niyo ishinzwe ibyo ngibyo. Siko Kandi nkubwiye. Amagare agira perezida wabo. Ngenda mubwiye ati azafata Wamuregeye hari ideni perezida. mubamo. Hari ikindi nkubwiye. Ku buryo umunyaga igare. Ese ubundi uyashinzwe? Ni umusekirite se nyine. Umva, uwo si perezida w'abanyonzi? Ushinzwe iki mu kinyonzi ku buryo ufata igare? Gusa wowe wagabanyije. Uyu ni umusekirite, shumi yawe. Yaba umwenda w'akazi uri hehe? Uriya sura ntabwo ari umwenda w'akazi. Yanawugira narimetse uyu mutipe ahise amuhura ku igare. Oya, niba afite ikarita ni umuyobozi, kuba afite ikarita byo ni umuyobozi. Wajya umenya ibyawe bya moto. Bazakumena agahanga gaswere. Nanjye iri shyirahamwe narinyongeyemo, ariko nta musekirite azanye ubwo bugoryi bugezaho. Utamenya inyuma. Ibintu byose aba ari ubwumva. Wari utarazana ubugoryi nk'ubwo ngubwo, ariko wowe motari ni ntugapfukamire umwana w'umuntu, urarinda umusaba kubera iki? Nk'ubu kugira ngo umfate. Ni inkera nka zimwe zari zaratujuje. Ese ngo ni inkera? Ubu se urabona umurusha akaboko? Reba akaboko afite, ureba ntabwo. Icya mbere ntabwo ari ukurwara. None se wewe wari kuzareka burake iyo umupolisi bigenda bite? Iyo tugiye gufata imyenda bagufata Wari ufatiye ukuguru buriya mu modoka ufata purake, ntabwo none afite n'umugenzi wowe. Wari umfatiye ukuguru iyo ntura mu modoka hari. Mfata purake. Ukamuregera perezida. Ejo ukajya mu ishyamba. Ukamuregera abayobozi bagenzi be, kuko abo bagira abayobozi. Ukazana muza itsinda muyoboranye ku bayobozi, utazagira ukora akakumenano akagukoma inyundo ukazabyumva ushaka. Ugasanga barakwishe kandi uri n'umuyobozi ufata purake. Iyo unyura mu modoka icyo nzi Wa muntu, ntabwo twari gukiranuka.